Yes guys, mwongeye kwirirwa, nizere ko mumeze neza cyane. Nk'ibisanzwe rero iyi ni UR update ikomeza kugenda iba updating amakuru agiye atandukanye. Aka kanya rero tukaba dukoze iyi video tugira ngo tubereke uburyo bwiza kandi bworoshye bwo kuba warebamo amanota yawe y'ikizamini cya leta, dore ko nesa hacimo iminota 20 isohoye amanota. So rero niba warasoje umwaka ushize uri umukandida wa senior 6 ushaka kwiga cyane cyane muri kaminuza inkuru y'u Rwanda, ndagusaba gukora subscribe kuri iyi channel kuko izabigufashamo urebe inzira zose kugeza ugezemo. So nihuse rero katubereke uburyo ushobora kuba warebamo amanota yawe byoroshye. Ikintu cya mbere uri gukora urajya muri Chrome yawe, then usacingamo ijambo NESA. Numara gusacingamo ijambo NESA urabirahita bifunguka gutya, then uhite ubona hano kuri iyi link hejuru uyikandeho ya nesa.gov.rw utegereze ko ifunguka. Urabona ko isi ifunguka, irafunguka gutyo ubibona, then uhita ukanda hano kuri utu turongo dutatu dutambitse kadudukandeho. Urabona yuko hahita hazaho home, ibintu byose birimo muri NESA, about NESA, mandate, exam result. Gusa twe icyo dukeneye ko ari ukureba amanota, turahita dukanda hano handitse exam result. Exam result nukiba ukihakanda birahita bisohoka gutya, ariko birahita bisohoka ariho primary na O level, ariko ko zo twazirebeye urahita uhinduriza hano kuri advanced level. Nuza kuri advanced level urangira ngo urabibona, harahita haza handitse interview index ndetse na national ID, then ukande kuri get result, amanota yawe uhita uyabona. So hano hantu rero niba warakoze nta ndangamuntu ufite urandikamo index number yawe gusa, then uhita ukanda kuri get result, amanota leta aza. Ariko niba ufite irangamuntu nawe yishyiremo kugira urebe ko bihuye nuko wasushije bimeze nyine, n'ibirangamuntu yawe ihuye na index number yawe. So rero nubwo buryo turi kurebamo amanota y'abantu basoje senior 6 cyangwa se bari abakandida b'umwaka ushize. Manza no kwibutsa kuza gukora subscribe kuri iyi channel niba ushaka kuziga muri kaminuza y'u Rwanda. So mukomeze kugira ibihe byiza rero.